Imana tukaba tukigenda tugana ku kigo imbaraga z'ibimera health center dusatira ahantu ikigo giherereye neza kugira ngo tubashe kuba twabaganiriza menya ngo bimeze bite turaza kubaganiriza muraza gusobanukirwa baza kubwira ikintu kijyanye n'ibintu bakora hano kubona icyapa imbaraga z'ibimera health center limited reka tugende twinjira turaza kuganira neza murakoze. Yes, twongeye kubasaba inshuti bakunze ibishangi Focus TV, inshuti bakunze ibishangi XTV ndetse namwe bakunze ibishangi Radio TV FM, iyi radio ivugira ku murongo wa online, radio yanyu, radio yaje kugira ngo izamure impande zigiye zitandukanye itarobanuye ku butoni. Nk'uko mubizi tugenda dukora ku mpande nyinshi zigiye zitandukanye tukabashakira amakuru menshi agiye atandukanye, gusa twagize amahirwe yo kuba turi kumwe n'umwe mu baganga cyangwa se umuganga mukuru w'ivuriro imbaraga z'ibimera. Yes, twagize amahirwe yo kuba turi kumwe n'umwe mu baganga cyangwa se umuganga mukuru w'ivuriro imbaraga z'ibimera. Agiye gutangira twibwira atuganirize muri rusange, turaza gusobanukirwa tumenye ngo imbaraga z'ibimera bakora bate, ibavura bate. Turaza neza kwinjira mu kiganiro, agiye gutangira twibwira. Murakoze, nitwa Munyankindi Innocent, nkaba ndi umuvuzi gakondo uhagarariye ikigo imbaraga z'ibimera Health Center Limited. Nkaba naratangiye ubuvuzi mu 1981 mbuzi ibimera kandi by'umwimerere, ibimera bitavangiye. Muri make rero ikigo imbaraga z'ibimera cyaje ari igisubizo ku barwayi bitandukanye, ko dore ko twebwe tubivuza ibimera kandi twarize n'ubuvuzi bwa kizungu. Ubwo rero ni ukuvuga ko n'ubundi mu bimera ni ukuzuzanya n'ubwa kizungu. Iyo ubwa kizungu bugeze aho bunanirirwa, ibimera bigira icyo bikora ku mubiri w'umuntu ku burwayi butandukanye. Muri make rero mu kigo imbaraga z'ibimera tuvura indwara koko, kandi koko indwara zizahaza umubiri wacu zikunda kuzahaza abantu. Tuvura indwara zifata mu nda, izifata umutwe, izifata igihimba, indwara mbega zifata amagufa, zifata imitsi. Izo ndwara zose turazivura kandi zigakira dukoresheje ibimera by'umwimerere. Kandi ibimera koko dukoresha biba biteguwe neza kandi bifite ubushobozi bwo kuvura izo ndwara zitandukanye, cyane cyane ko dore ko hari n'uburwayi buba buriho bufata abantu ku buryo bubatunguye, arizo ndwara twita indwara z'amarozi. Izo ndwara z'amarozi rero nazo ziratandukanye, ariko mu kigo imbaraga z'ibimera turazivura zigakira dukoresheje ibyo bimera koko by'umwimerere. Dushobora kukuvura uburozi bw'ubutegano, uburozi bw'ubutukirano, n'uburozi bw'uburyano aribwo butamikano buba bwanyuze mu kanwa. Ubwo nabwo rero turabuvura, kandi kwa muganga bo wa kizungu ntibashobora kubuvura kuko aba ari ibyafashe mu mubiri, ibyadukirije cyangwa bitukiriwe n'abantu. Rero mu by'ukuri rero ubwo burwayi bufata kuri ubwo buryo, hari ubwo umurwayi ashobora gufatwa n'uburwayi bujyanye n'ubutukirano, akaba ariyo bavuga ngo yasaze. Uwo murwayi rero twebwe muri iki gihe tuvuga ko ari uburwayi bwafashe umutwe, indwara zo mu mutwe zifata mu mutwe. Uburwayi rero bwo mu mutwe ni uburwayi budasanzwe bufata mu bwonko, ariko rero bushobora kuva ku bimenyetso bitandukanye. Hari ibimenyetso bishobora gutuma umurwayi wenda yarwara umutwe uruhande rumwe, ari twita migraine. Umutwe uruhande rumwe rero nawo ni mubi cyane kuko ku murwayi ushobora kuwurwara agashobora no kurwara n'ijisho, ndetse bikamutera na pararize y'uruhande rumwe. Nawe rero turavura ugakira. Ariko noneho hari n'umutwe waba urimo amarozi y'amatukirano. Amarozi y'amatukirano akamurwaza umutwe ntuzakire, akivuza, akagena amasikaneri, bakamusuzuma, bakareba, bakabura uburwayi, kandi we ababara, kandi we rwose ababara cyane, rwose ababara ku buryo bukomeye cyane. Icyo gihe rero twebwe dufite ibimera dukoresha kandi tukamuvura agakira. Noneho hari n'umutwe noneho waba uterwa n'imyuka mibi. Ibyo nabyo rero tubivuza ibimera. Iyo myuka mibi nabyo bishobora kumutera bikamurwaza umutwe. Iyo myuka mibi bakaba bayimwoherereje cyangwa akaba yahuriye nayo mu nzira igenda. Imyuka mibi ntigaragara, ni ikitaboneka kuko ari invisible. Rero ishobora kugufata ku buryo
butandukanye. Niyo mpamvu rero ushobora no kugufata ugahinduka kwa kundi bavuga ngo umuntu yasaze, naho mu by'ukuri akaba ari imyuka mibi, ari imirogano, ariyo twita imitukirano, ariyo myuka mibi nanone ya karande, cyangwa se ariyo myuka mibi wahuriye nayo mu nzira ikagufata. Ushobora guhura nayo izerera ikagufata, ariko twebwe ku bimenyetso byose ibyo ari byo byose byagendanye n'iyo myuka mibi yaba yagufashe nayo turayigura igakira dukoresheje ibimera. Hari imiti dukoresha kuko twebwe ntitwakubwira ngo tuzakugura, tunakubwira ngo ni naka wakuroze, ibyo ntabwo ibyo tubizi. Mu kigo cyacu Imbaraga z'Ibimera tuguza ibimera mu izina ryabyo kandi bikavura uburwayi butandukanye. Niyo mpamvu no kuri iyo myuka mibi warayirozwe utazi uvuga ngo ngaho nimumbwire ngo nimumbwire umuntu wayindoza, ibyo ntabwo tubizi, ariko turayigura igakira mu by'ukuri. None twamara kuyigura, twamara kugukiza, ugasiga ukamutaraga ukaba muzima kandi dukoresheje ibyo bimera byacu. Nanone hari ibindi bigendana n'iyo myuka mibi, cyane cyane bikaguteza ibintu by'inyatsi. Abantu bakavuga bati akaza avuga ngo ngewe ngo nimumbure inyatsi. Oya, inyatsi ntabwo ibaho, ahubwo habaho imyuka mibi iguteza ya nyatsi. Inyatsi ubundi ni ugukwambura ibyo wari ufite, nicyo gisobanuro cy'inyatsi. Ni ukuvuga ko ya myuka mibi ishobora kugutera ikwambura, iguteza ibyago, iguteza guhomba mu bucuruzi ukora, iguteza kwangana n'abantu, icyangiro, iguteza kubura urubyaro. Imyuka mibi ishobora kuguteza nanone kubura umugabo nka ba bandi bagumirwa, abakobwa bagumirwa bagahera iwabo bakavuga ngo baheze ku ishyiga. Abo nabo ni imyuka mibi ibibatera, ni intezi baba batewe mbega. Ibyo rero nabyo biba byabateye, ntabwo kwa muganga babivura, ariko twuba kubera ibimera dufite bifite imbaraga n'ubumenyi dufite, turayigura bigakira. Wa muntu wazirinzwe tukamuzinguza ibimera akaba muzima agakira, cyangwa abandi batewe na ya myuka mibi imwambura ibyo byose yari atunze, ibyo nabyo nibyo yari afite. Ndetse imyuka mibi ishobora no kwicira inka ikazimara, ishobora kuguteza amashyo yawe akajyamo agisida, ishyo riri kumwe n'izindi izaba akaba arizo zigongwa n'imodoka, zishobora kwitwa n'inkuba. Ibyo byose ni imyuka mibi, kandi izindi zigasigara ari nzima z'abandi ntizigire icyo ziba. Ibyo byose ushobora guterwa n'ibibazo bikomeye cyane bitewe n'imyuka mibi, yaba imirogano cyangwa imyuka mibi y'umuryango cyangwa imyuka mibi wahuye nayo mu nzira ukayandura. Ibyo byose rero bijyana n'ibimenyetso, uko wafashwe, uko byagenze. Ariko twebwe mu bijyanye no kuvura iyo myuka mibi dufite ibimera biyirukana, hanyuma ukaba muzima, byari byaraguteje ibyo bibazo byose ugasubirana ukaba umuntu muzima. Ibyo byose rero bijyanye n'imyuka mibi nabyo tubiguza ibimera. Ibyo bijyanye n'imyuka mibi tubibura dukurikije uko wafashwe, uko byagufashe. Niyo mpamvu rero nanone mu myuka mibi habaho nanone imyuka mibi ishobora kuguteza umwiryane mu rugo. Mu rugo hakaba umwiryane, ugasanga muramarana kandi mwari mubanye neza, ariko imyuka mibi yije izi kubateranya mu muryango. Nanone hari imyuka mibi ishobora gutera mu bana wabyaye, noneho abana bagera ku ishuri bakaba ibigoryi, ugasanga ntibariga, ugasanga barangije. Hari imyuka mibi ishobora guteza abo bana kuba ibigoryi ku ishuri, bashobore kwiga neza. Iyo ni imyuka mibi nayo, uko twabivuze, yaba ari karande, yaba se ari ya myuka mibi y'imirogano. Ibyo byose bishobora kukugeraho, cyangwa mwahuriye mu nzira bikakubera ikibazo mu muryango wawe, bikaguteza ibyago byinshi. Hari imyuka mibi nanone ishobora kugutera rero ikaguteza ibibazo bikomeye cyane, cyane cyane ko iyo myuka mibi yaguteye noneho bya bisazi byeruye, bya bindi bituma ugenda utoragura amasashi, bya bindi umurwayi agenda akubitana. Ibyo nabyo iyo bije gutyo nabwo bishobora kukubura ko waramujyanye indera, waramujyanye hirya no hino bikanga. Ariko twebwe noneho dukoresha ibimera, wa murwayi tukamuvura agakira. Nanone ushobora kurwara rero bwa burozi bw'ubutegano. Rero bwa butegano nabwo bwitwa ubusuku mu kigande. Ubwo nabwo iyo waburenze aho wabuteze, ushobora kugufata bugahera mu birenge bukazamuka, ukumva n'inozi zirajaganyura, bigakomeza bigafata uruti rw'umugongo kugeza igihe bizagera no mu mutwe. Ibyo nabyo rero nabyo tubibuza ibimera tukabugura bugakira. Nanone rero ushobora kurwara amarozi yandi yo kwishimagura, akaba ari amahumane y'amarozi. Warozwe ugasanga uruhu rwawe rwararangiye, urahora wishima hose hose. Ariko icyo gihe twebwe tumaze kubibona turakuvura kandi ugakira. Ushobora no kugira ya marozi y'amahumane y'amarogano,
nanone agutera ibiheri mu maso ugasanga nta sura ukigira, ugasanga uhora wishimagura wikwatagura umubiri wose. Icyo gihe nabwo kubera ibimera tuba bifite ubushobozi bwo kuvura no kubimenya no kubitegura, icyo gihe nabyo turabitegura gushobora kuvura bwa burwayi kandi bugakira. Mu mbaraga z'ibimera dutegura imiti myinshi cyane, kuko byanze bikunze hari ubwo bamwe babigize nk'indirimbo ngo gutera akabariro. Oya, ubwo tuvuga ko ari gucika intege mu mibonano ku mugabo cyangwa ku mugore. Aho nawe dufite iyo miti rero ifasha abo ngabo bafite icyo kibazo, hanyuma tukabafasha tukabavura dukoresha ibimera. Ari abagore batagira ubushake, ari abagabo batagira ubushake, ari abagabo bacikiriza mu gihe cy'imibonano, ari abagore ibitekerezo byabo bidatekereza ku mibonano, ibyo byose turabafasha kandi bigashoboka, bagakira bakamera neza, bagashobora kubaka urugo rwabo. Nanone dushobora kugera ku kindi cyiciro gikomeye cyane cyuko hariho babandi noneho bashobora no kubura bakabura amavangingo, abadamu ari ukubera ko barozwe. Abo nabo turabagura bagakira kuko nabo bashobora kubiruka. N'abagabo rero nabo bashobora kuba impuisa, bagira ikibazo cya impuissance ari amarozi. Abo nabo dushobora kubagura bagakira kuko tubyita ibyo uburemba, ariko ari uburemba bw'uburogano. Ubwo buremba bw'uburogano nabwo turabuvura kuko baba baramuroze tukamubura agakira. Nanone hari uburemba bubaho buterwa nanone no kuba yarikinishije. N'abagore bashobora kubura ubushake yarikinishije kuko ibitsina byombi bikora masturbation. Ibyo nabyo rero kuba yarikinishije nabyo bifite imiti isana umubiri, noneho akagarura ubwenge, noneho ubwonko bugatangira gutekereza neza kuko barakoreye igikorwa kitagomba gukorerwa. Niyo mpamvu rero naho turakora kandi tukabafasha. Noneho tugira n'ikibazo duhura nacyo muri iri buri imbaraga z'ibimera kandi cyari ingorabahizi kuri benshi ku bijyanye n'ibiyobyabwenge. Ibijyanye n'ibiyobyabwenge rero tubavuza ibimera hagati y'iminota 15 na 20. Uje afite ikibazo cyo kunywa itabi, ari urumogi, ari za mugo, ari za kokayine, za heroine, ibyo biyobyabwenge by'ubwoko butandukanye turabagura bagakira bakabivaho mu gihe hagati y'iminota 15 na 20. Dushobora nanone kugukura ku nzoga. Ibimera rero ni byiza cyane, birafasha kuko hagati y'iminota 15 na 20 ikinyobwa wanywa icyo ari cyo cyose, ari rikeri, ari biyeri, ari inzarwa zisanzwe, byose ibintu biri alcoholic byose biguteza ibibazo, turagufasha ukabivaho mu gihe gito cyane. Ibi nabyo tubikuraho abarwayi rwose baza batugana, byo bituma ubuhamya bwinshi cyane. Dushobora kukuvura ufite ikibazo cy'uko waba wararwaye nanone indwara zifata umwijima. Indwara zifata umwijima, hari ubwo umwijima wawe wagira ikibazo cyo kugiraho ibinure byinshi, turakuvura ugakira. Hari n'ubwo waba ufite n'ikibazo kuko warigiyemo amavirusi, hari ikibazo cya hepatite A, B na C. Dufite rero umuti w'ibimera witwa Magaru udufasha kugira ngo ya hepatite ishobore gukira. Uyu niwo muti dukoresha kuri hepatite, tuvuza hepatite A, B na C igakira rwose burundu, ku buryo umuti wacu tuwutegura neza kandi tuwukoresha neza. Hagati y'amacupa 6 n'amacupa 8 ubwo burwayi buba bwagiye mu by'ukuri, kandi watuzaniye n'urupapuro wavanye kwa muganga ko bagusuzumye, tukamenya n'amavirusi arimo, tukamenya amasharije virale ari muri uwo mwijima, tukagufasha ku buryo ukira, tukaguha n'amarejime ashobora kugufasha. Ni nabyo n'imirire birajyana iyo turwara indwara nk'izi ngizi. Nanone dushobora kukuvura rero indwara zifata impyiko, nazo dufite imiti myiza cyane, murayibona irahari myiza cyane, iradufasha kugira ngo dushobore kuvura n'impyiko, iradufasha kugira ngo imitacu dushobore kukuvura amibe yaragenda no mu gikonoshwa tuyikuramo. Dushobora kugufasha cyane cyane ufite ikibazo cy'imyanya y'ubuhumekero, kuri asima, kuri sinezite, kuri bronchite, gifite inkorora rwose yakayi, ya nkorora idacika, ya nkorora itagira igikororwa, turagufasha tukaguha umuti witwa Resprex, hanyuma ugashobora gukira. Nanone rero mu by'ukuri mu mbaraga z'ibimera tuvura uburwayi butandukanye kandi koko buzahaza abantu benshi cyane, dore ko cyane cyane n'ubwo waba ufite ikibazo cyo kurwara amara, nabwo turagufasha ugakira. Yamara yawe yabaye yarazibye, ukaba udashobora kwituma neza, uri constipé, ukaba ufite ikibazo cya hemorrhoide, watewe na constipation n'amibe, nabwo turagufasha ugakira. Muri aka kanya rero uko tuganira hano ku Ishangi Radio TV,
ni byiza cyane kuko abadukurikiranye bazanadukurikirana n'igihe cyose bazaba badukeneye bajya batubona kuri 0788 667 10 ino kuri 0788 974 136 kuri izo nomero niho batubonera kuri 0788 667 10 no kuri 0788 974 136 ni ikigo Imbaraga z'Ibimera hamwe na muganga Munyankindi Innocent uba witeguye kubafasha igihe cyose kugira ngo mushobore kugira amagara mazima turi kumwe n'Ishangi Radio TV. Imana ibagire neza kandi murakoze. Wakomoje cyane cyane ku ndwara zijyanye n'amarozi, ngo hari amarozi y'amategano, amaryano, ayandi amatukira. Uraza kudusobanurira neza, udusobanurire ese amaryano afata abafasha ate, amatukirano abayafasha ate, utubwiye noneho nayo ngayo y'amategano ukuntu abameze. Ikindi kandi uraza no kongera kudusobanurira neza, utubwire ese ko ubona hano rino vuriro risa nkaho riherereye mu mujyi, ibimera biboneka gute kugira ngo mwe mwabasha gufasha abantu babagana? Ibimera biboneka gute kubona hano asa nkaho ari mu mujyi, ibintu bya naturel bidakunda kuboneka cyane, biboneka gute ibimera? Ikindi kandi ino miti twabonye mufitemo magaru na za rurimbuzi, ino miti itunganywa gute, ise ubuziranenge waba uri ku kihe kigero? Nibyo bibazo nagira ngo mubaze. Urakoze cyane kuri ibibazo byiza umbajije umunyamakuru w'Ishangi Radio TV. Muri make twebwe uko dusobanura amarozi uko atandukanye, ari amaryano, ari amatukirano, ari n'amategano. Ubundi uburozi bw'ubutegano nanabuzo bwitwa ubusuku. Uburozi bw'ubutegano rero nibyo baba baguteze ukabirenga, urumva ko ni uburengano nibwo butegano, uraburenga waburenga ugafatwa. Uko bufata rero bufata umuntu wihereye mu birenge hasi, mu birenge, mu bworo bw'ikirenge niho uburozi bw'ubutegano buhera, ugatangira kumva ibintu bikonashanoshamo, ukumva ibintu byagaramo, noneho bikazamuka mu kabumbamburi, gakomeza kuzamuka ruseke yose, gakomeza kuzamuka mu mabe, gakomeza kuzamuka umugongo, bikazamuka no mu bwonko, mu mutwe. Ubwo rero amarozi y'amategano nuko afata kandi wumva bizagata bimeze nk'intozi, kandi icyo gihe ujya kwa muganga bagasuzuma bagasanga mu mitsi uri muzima, mu magufuri muzima, hose mbese bagasanga umubiri wawe nta kibazo ufite, kandi wowe ubabara cyane, wowe ufite ikibazo kitoroshye, kandi ugahinda n'umuriro rero, kandi umuriro ukaba urimo imbere mu mubiri, ku buryo umuriro inyuma utawumva, ariko wowe ukaba wumva urashya rwose, wowe urimo urashya mu mubiri bitoroshye cyane kandi ubabara, ugasiga ugakomeza ukagira inyota nyinshi, ukarara ijoro ukagira ikibazo cya insomnia ntusinzire. Ubwo uburozi bw'ubutegano rero iyo butavuwe bunahitana uwo bwafashe. Nanone ubundi burozi rero bw'ubutukirano, ubutukirano rero buhera mu mutwe, niyo mpamvu butera fori, butera ibisazi. Iyo bagutukiriye rero ushobora gufata mu mutwe, umutwe ukazengera, umutwe ukakurya, ugatangira mbese guta ubwenge, ugatangira kwirukanka mu tuntu two hirya no hino, ugatangira gusakuza, ugatangira kumva amajwi akubwira amagambo aguhamagara, ugatangira kumva imodoka zirimo ziragenda mu mutwe wawe, ugasanga buruwi ni nyinshi cyane, mbese ubwonko bukaba bwavangiwe. Rero ni amarozi nayo y'amatukirano, nayo rero ari amatukirano iyo atavuwe ahitana uwo murwayi yafashe, ariko cyane cyane kuko amatukirano afata ku buryo butandukanye. Ushobora no kuyagutukira ukaba debile ntuvuge, iyo warozwe ziriya za nyabingi ntabwo ushobora kuvuga, ariko nanone ni umutwe wawe wafashwe, uragenda noneho ntuvuge, ugashobora kuba ibubu, bikaba birarangiye ntushobore no kuvuga. Ibintu byose n'amarenga ntunayakore, nuwanakubaza wabaza uwo murwayi ntagire icyo yumva, ntagire icyo avuga. Ibyo nabyo rero ntabashaka no kugira ngo hagire no muvugisha, ntabashaka kurya, abashaka kwigunga, abashaka mbese guhora ari wenyine, ntabashaka uwamuvugisha ngo agire icyo yamuvugisha. Ibyo nabyo ni amarozi y'amatukirano. Noneho tugiye ku matamikano ariyo maryano. Amaryano rero aca mu kanwa. Iyo aciye mu kanwa rero ibimenyetso bya mbere ni ukunyura mu gifu. Iyo amaze kunyura mu gifu rero
utangira kuribwa mu gifu, ugatangira umurwayi agatangira kuribwa mu gifu, bya akanya gato yamarozi akaba ageze mu mara matoya, yagera mu mara mato rero none akamucagagura, byaba bigeze gato yamarozi akaba ageze mu mara mato, ahita akora yinjira mu maraso, agahita yinjira yeye mu mpindura no mwijima. Ubwo rero yagezemo aho ngaho nibwo wa murwayi atangira kubyimba, nibwo wa murwayi atangira amaso yatangira guhinduka, nibwo atangira kugira isesemi, nibwo atangira kutarya, nibwo atangira kubyimba inda. Ayo marozi nayo ni mabi cyane kuko rero amatamikano, nibwo noneho atangiye kumugira mubi cyane, agatangira kubyimba ibikonjo, akabyimba ibirenge, ugasanga byabyimbye. Ndetse kera bajyaga bavuga ngo ni bwaki, kandi ari amarozi baraza abana ugasanga aranabahitanye. Ayo marozi rero nayo ari ay'ubutamikano yatavuwe ahitana uwo uwayariye. Nanone rero kuri ya marozi y'amategano ajya ku kibando, yageraho ikibando kikazamunanira agahirimana nacyo akagenda akiruhukira. Niyo mpamvu rero mu mbaraga z'ibimera ayo marozi nayo turayavura dukoresheje ibimera, kandi abarwayi bagakira kuko dufite mu bumenyi n'ubunararibonye. Nk'uko natangiye mvuga ko kuva guhera muri 81 ubuvuzi bwacu bwunganiye bwa kizungu, ubwa kizungu twarabwize, ariko dushyiramo n'ubwo bwa kinyarwanda bukomoka kuri karande iwacu mu rugo. Ubwo rero muri make rero hari ikindi nanone mwabaje mutese kukoresha ibimera, iyo miti muyikoresha ikomoka ye, muyikura ye. Muri make rero hari imiti dushobora guca hafi yacu mu mashyamba atwegereye, ariko hari n'imiti noneho idashobora kuboneka kuko niba hari amashyamba akomye mu gihugu cyacu, ayo mashyamba ntitwageramo, kandi hari imiti tuba dukeneye. Iyo miti rero nayo iba hanze, ishobora kuva Tanzania, ishobora kuva Uganda, ishobora kuva Congo. Iyo miti rero nayo nuko tuyikoresha, nuko aho tuyikura naho ngaho hari dushobora gukura hano mu gihugu cyacu, hari no dukura hanze y'igihugu cyacu mu bihugu duturanye nabyo, twegeranye nabyo. Nanone hari ikindi rero mwatubajije mutese, iyi miti yanyu ibifite ubuhe buziranenge kugira ngo imare igihe, kugira ngo ishobore gufasha abarwayi. Mu by'ukuri umuti wacu ubu utetse nko kuri dogere nka 500, kuko ubu wize inshuro 3, turawuteka ukabira inshuro 3. Imaze no kubira inshuro 3 ni ukuvuga ko ubu umaze kugira ubudahangarwa. Umaze kugira ubudahangarwa ni ukuvuga ko ufite igihe cyo kuramba. Noneho tugashyiramo iza additive, ariyo conserva zo gufasha kugira ngo imiti yacu itazabura. Ni ukuvuga ko imiti yacu tuyikoresha mu gihe cy'umwaka wose. Imiti itetse y'amazi umara umwaka wose iyo ugifunze neza gutya, ariko ushobora kumara iminsi 7 iyo wafunguye. Niyo mpamvu dozaje dutanga ibiri hano ku icupa, tukakubwira ngo umuti wacu wakozwe iki gihe n'iki, uzarangira iki gihe n'iki. Ariko n'ufungura dore dozaje uzagikoresha ibiyiko 4 mu gitondo, umuntu mukuru 4 saa sita, 4 n'umugoroba. Noneho muri ya minsi 7 uyu muti uzaba urangije. Kandi uyu muti biba byanditseho ko ugomba kuwucugusa kugira ngo ukoreshe, kuko hasi haba harimo ifu, urayibona. Ugomba rero gucugusa kugira ngo uyu muti wacu ukoreshwe, ugomba kubanza kuwucugusa kuko aba ari umwimerere w'ibimera bitandukanye. Muri make rero ngira ngo mu byo mwambajije ndabibashubije, kandi no kuba dukurikiranye baba bakeneye mbega information z'ibijyanye n'ubuvuzi bwacu n'imiti yacu n'igihe imara, nabo barasobanukiwe. Tugera tugana ku musozo n'ikiganiro twagiranye namwe, watubwiye ko wahereye muri 80 mu myaka za 80 kuzamuka kugeza mu magingo aya ngaya ugikora ubuvuzi gakondo. Hari ikibazo nkunda kubaza abantu benshi cyane, ni izihe mbaraga cyangwa se ni iki muri kwifashisha kugira ngo mube mwabasha kumvisha generasiyo y'abantu b'iki gihe ubuvuzi gakondo ko bufite akamaro, ko buza bwunganira bwa kizungu? Duzi ko wenda mu myaka ya kera bwasaga nk'aho ari bwo bwihariye gusa, ariko ubu ngubu buri kuza bwunganira ubwa kizungu, ariko ugasanga abantu ntabwo bari kubyumva muri ino generasiyo. Ni iki muri kwifashisha kugira ngo mubashe kubumvisha neza ko buno buvuzi nabwo bukenewe? Murakoze cyane. Mu by'ukuri ubuvuzi bwacu bujyanye n'ubuvuzi bwa kinyarwanda, mu gihe cya kera ni ukuvuga ko
banywaga imiti idatetse. Wamugira nabi umwijima, wamugira nabi impyiko, wagira n'ahandi wamugira nabi mu mubiri, ibyo ntacyo bari bazi. Ariko kugeza ubu muri iki gihe cya none twebwe dufitemo ikintu cyitwa ubunararibonye no gufasha abantu tubereka ko hari igipimo agomba gufata kugira ngo atagira ingaruka. Niyo mpamvu rero iki gihe bashobora gukunda iyi miti yacu kuko ari iyunganira ya kizungu, kuko iteguwe neza kandi ifite umumaro mu mubiri, uburwayi ishobora kugura butandukanye bwa bundi wa muganga wa kizungu yananiwe kuvura. Ni ukuvuga ko rero twebwe aho ngaho niho duhera dutangira igikorwa cyacu cyo kuvuza ibimera. Ni uko muri kizungu baba bananiwe, wowe n'umurwayi nanjye uraza ukangera imbere nkakubaza ngo nyereka impapuro zo kwa muganga kugira ngo ukurikirane, kandi reka nanjye nkasoma nkavuga ngo ahangaha ngiye gukoresha ibimera n'ubumenyi ufite ku bimera n'ubumenyi ufite ku burwayi butandukanye nshobora kuvuza ibimera bugakira. Muri make rero abantu baritabira kuko bazi neza ko mu bimera harimo imbaraga, kandi dufite harimo gutegurwa itegeko rigenga ubuvuzi gakondo mu Rwanda, harimo gutegurwa ko Rwanda FDA igomba kudupimira imiti, harimo gutegurwa nanone ibijyanye no kugira ngo ubuvuzi bwacu koko itegeko risohoke ryo kudufasha kugira ngo dushobore koko no kugendera ku itegeko ririho kandi mu gihugu cyacu. Twasigaye inyuma, abandi bafite na za universite zigisha ibijyanye n'ibimera. Niyo mpamvu rero natwe rero kugeza ubu tutazapfa nk'aba bandi ko bavuze ba Ruganzoya, dushaka kuzasigira ibi byacu tuzi tukabisigira mwebwe w'urubyiruko, mukazagenda namwe mubimenya tubigisha. Icyo gihe hagiye kuzafungurwa amashuri, hazajya gufungurwa aho dukorera amahugurwa muri byose, kandi tugendera kuri polisi nyakubahwa Perezida wa Repubulika yaduhaye ku buvuzi bwacu bwa Kinyarwanda ubwaniro bwa kizungu. Iyo polisi rero irahari, dushyigaje itegeko kandi abantu baratugana, kandi koko bemera ibyo dukora kuko bifite umurongo. Muri make nuko bimeze rero. Ni irihe banga wakoresheje guturuka muri za 80 kugeza muri 2022 ukaba ukiri umuvuzi gakondo kandi ukize? Urakoze cyane. Ibanga rya mbere nakoresheje ni uko imiti yanjye ibiteguye ku buryo itavangiye. Ibanga rya mbere ni uko iyo miti yanjye itavangiye, umuti wanjye uvura indwara imwe gusa, utegura indwara imwe gusa niwo uteguriye. Ntabwo mvuga ngo uyu muti ngo ni rurimbuzi kandi ivura amibe n'igikoreshwa cyayo, mvuga ngo izavura umwijima, ngo izavura impyiko, ngo izavura umutwe. Oya, imiti yanjye itandukanye ku burwayi butandukanye. Ibyo ni ibanga rikomeye cyane nabanje kugendera. Irindi banga rero ni uko umwuga wanjye w'ubuvuzi gakondo nawe ukomeyeho nanga kwigana abandi, ahubwo ngewe nkora ibindi byo navanye kwa sogokuru, kwa nyogokuru, kwa mama, none Munyankindi kugeza iki gihe mvura. Icyo kintu cya mbere rero ntabwo ari ikintu cyoroshye kugira ngo ukikiremo kandi gikore, ahubwo ni ukuvuga ko ibyo wiyemeje uravuga uti ngiye kuvura indwara. Niba umurwayi nagomba kumuvura ndamubwira ngo sinkubwiye ngo hano gerageza genda. Hari umurwayi ushobora kongera ataragiye muri kizungu, amubwira ni uburwayi no, wowe genda ujye muri kizungu bakugerageze kandi uzakira. Kuko bamite na nosiyo y'imiti nanone ya kizungu, amubwira ngo ujya muri farumasi ugure ubwoko bw'uyu muti, ugende bagufashe, kuko ngewe nta kimera cyagufasha. Tuvuge nk'umwijima wabaye cirrhose, uriya mwijima arawizirikaho bavuga ngo ni urushwima, kandi urushwima ubundi ni urw'agakero rwabyimbye, ni rate. Noneho rero we akavuga ngo abona kandi ari umwijima wera nawe umusuzumya akavuga ngo hano urushwima bakuroza urushwima. Oya, ibyo rero nibimbamo ngewe mvugisha ukuri, aho ngeza imbaraga, aho ngeza ubumenyi nongereza. Niyo mpamvu abantu batancikaho, ni uko ari ibanga ryanjye rikomeye cyane ryo kutabeshya umurwayi cyangwa ngo ngo biracitse ngo ngaho urapfuye birarangiye. Oya, ni ukuvuga ko birashoboka, aha ntibishoboka. Ngewe muri njye harimo oya na yego, ni uko mvura. Nacyo gitumye ngeze iki gihe nyizewe kandi nkivura kandi imyanditse izina rya Munyankindi Innocent, muganga ukoresha ibimera mu kigo Imbaraga z'Ibimera. Yes. Wakoze cyane kutuganiriza muganga.
namwe murakoze cyane kuba tuganiye namwe n'Ishangi Radio TV. Nakagaruka nakongera nkibutsa abantu nimero yanjye, hari ubwo ntara bagenda bayitesha ukwaho, ni kuri 0788 667 no kuri 0788 974 ikigo n'imbaraga z'ibimera, umuganga Munyankindi Innocent, kandi ndabakunda kandi muzadushake natwe tuzabasubiza. Murakoze cyane. Yes, tutarasoza rangira neza abantu badukurikira ahantu herereye neza, ahantu lokasiyo, ahantu uri neza, kugira ngo n'umuntu ushobora kuba ari na hafi, harimo n'abantu bashobora kuba badukurikira bari hafi aha ngaha bakaba barahiranwe n'indwara runaka ariko bakaba batazi yuko uherereye hano, barangire neza ahantu uherereye. Murakoze cyane. Ahantu rero dukorera rwose ni hano mu nzu bita Inkundamahoro, imbere ya WASAC. Twebwe twegeranye nanone na sitasiyo Montimeru, turi hampase yayo, iruhande rw'ahantu bacuruza intebe z'amadiva n'icyapa kirahari. Turi muri foro ya 3. Naho ngaho dukorera munsi ya Jari Bank. Naho turi abadukenera bose hirya no hino mu gihugu, naho ngaho kandi banaduhamagara tukabayobora. Bageze muri gare ni minota 5 ukabugeza ku iguriro ikigo imbaraga z'ibimera. Murakoze cyane na Resort Official. Amahoro y'Imana bane namwe.